Kigali Bavugeje ndavuze ngo mugihe cyose umwana kiri hano nta mara ushobora kugira mu rugo rwanjye. Wambabariye ko urabona nini kura umwana azaba ndavuze ngo ngende bisubiremo mugihe cyose umwana kiri hano nibyo rwaga byose kandi uzongera kubona yewe n'ibiryo waryaga ubyibagirwa yakora son ndakubwiye ngo uyu mwana mu gihe cyose mubona mu rugo rwanjye nta mpamvu ushobora kugira ikindi kandi ngiye ku kazi nidasanga ntakimubona aha ngaha nimubona urabona ngewe ibyo umuryango wo kwa Tereza wankoreye ngiye kubihimuraho kandi ngomba gukoresha imbaraga zose zishoboka nkabasenyagura kandi nta muntu ugomba kumenya ko ibi byose ari byo kubikora. ngo ndaho iki ngo ndaho iki Aston ese ubundi icyo ngicyo ufite ni iki watorotse ishuri uragenda ujya kurorongotana za butarago hose none utahanye imyenda iwanjye hari ubwo uyu mwana twigeze tumubyarana musubize kwa se kira vuba. Papa ahubwo nari muzanye ngo mumfashe ngo jya kabarisa ngo ngufashe umwana ngewe twaramubyaranye nta soni musubize kwa se abandi babyeyi abakwe babo baraza bagafata irembo bagasaba bagakwa bakabereka ibirori hari ibirori wigeze unyereka urinze ubyara abana bagara umwana ungana gutya hari ibirori wigeze unyereka. Papa ndakwinginze mbabarira nta kundi kuntu nabigenza nkababarira si musubize kwa se none se uyu mwana niwo twabyaranye urananirwa kujyana umwana kwa se ukamusana iwanjye utishura uraronguta uragenda uba indaya none reba ibyo utahaye ubisubize iyo umugabo wawe ntandagiye nigeze gutera hari ubwo twigeze tubyarana ngewe kambayeho ndakora iki gusa ndamumusigira nzarebe uko azabyifatamo. Papa kana niba wanze kumumfasha mbabara nibura umwicumbira ijoro
ubundi nindangiza ndagenda bukeye. ujya urari wanjye nibi nyandaro cyakoze si ijoro rimwe ugenda uryame ariko inyoni inkoko zikabika watomotse n'ibyo munyandaro byawe ubijyane kwase nta soni genda ujye kuryama ariko Ora mu migina no kugusi wawe ngiye mara kumwe. Ora yako. Mba nkubwire. Yabanos. Bakubwire. Ngenda kugusha. Soka fafuke. Soka tira. Soka. Ano que não foi mal. Ya puedo poner el suelo ya. Soka, no me quieres escuchar nada. Toca. uzongera